Ahubwo ku kantu. Bwaki. Tekaze. Boy, boy, ahantu ni buvane. None se waretse ipipi byanjye bigahura n'iyo base yawe? Wapi, ibyo ntabwo mbibamo. Sha, mwana, waretse kumfokaza, mwana. I don't want peace. I want problems always. Noneho urindi aho si ubundi wanyu niyo watangiye, ubundi kuba watindije gahunda we. Ndumiwe, ndumiwe. Ngenda kubwiye ngo Yo maniga, wewe kumani fata pisi kumani, ubundi wanyu niyo wadagiwe, none igihe muba mwahereye. Mwana, ufite menshi se, ufite menshi se boy, ufite menshi se. Menshi rero. Sima, none ibi ni ibiki muba mwateguye? Mutwinjiriye ifu. Simfata, simfata, ndayifite man, ndayifite man. Ni ahantu mba nicaye ni habi ntabwo. Ese kano kantu ko numva katari gushiramo furimani, aka kantu ko numva nta furi? Iri ni dage man, njye ntabwo ubundi njya mpfa no gufata utwo tuntu man. Dore ubundi bagira batya. Ahubwo ku kantu. Tekaze. Boy, boy, ahantu ni buvane. Tano burasema. Ziporo zisitati mwana, ziporo zisitati waji. Mwana, ba peti ntabwo bamenyereye siporo. Siporo ni za sitati mwana, gahoro gahoro. Agaswera we nukora uri ukaduteza ibibazo. Mwana, reba hejuru nyine ndagaswe hagaze amadorari, umuswera arayihubuye arayimereye maji. Izi mboga ku mundi wazikuye hehe ndakaswe? Ariko si kimwe cyahe? Ntukaneze ingende mani n'ingaga ahangaha mwirigara wowe. Ipfumuye. Ino yene hahagaze amadorari, igiswera nkarwa nayo kirayimenye. Mani, zana hano ngakombe, mani, zana hano ngakombe ku mani. Asa, who's the fuck a shit man? What is this? Ntakamenshi. Wallahi. Mani, Boy. wihumurize. Wakiniye kari kakantu cyane. Yo, yo, yo. Mani, mfatiwe. Mutemo, mutemo, mutemo. Hapi mani, ibintu by'imyotsi njye ntabwo nabifata ndagasa. Ubaye ikigoryi noneho wala ntakibaje kivuye kimwe ngo. Ugize ngo niko wavutse. I don't want peace. I want problems always. Asimani, ko muri kwirukanka mwebwe ubundi? Ndagasa enda nundebera ya maji. Asimani, mwameze amababa, bimeze bite? Mani, mundinde muragaswera. Don't run! Murife! Murife, don't run! Yabinopegaga iwanyu ibishuturwa n'ibikecuru wangu. Man, ngo ibikecuru, uriya mwana mwebwe ni ibikecuru kuko mwarindagiye mwana. Mwe mwana Ahise abana. Yo baby, yo baby. Bimeze bite se? Yo, bakwita nde se? Bakwita Debora. Yo, uri icyuki na gasi. Yo yo yo. Nese uri kunyiyaka mwana? Nese turaziranye. Ariko Usman, wakagombye guhita umenya ndagaswe. Kandi aribwo bwa mbere duhuye. Oya, reka nkubwire akantu basi k'ubwenge. None se waretse ibipipi byanjye bigahura niyo base yawe? Ibyo ntabwo mbibamo. Mwana, waretse kumfokaza mwana. Ma inka data turashize none. Kandi ibyari imikino biravamo ibindi. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Ngiye kwa mudugudu kabisa. Uretse gato ngiye kwa mudugudu. Kwa mudugudu muri aho. Mwiriwe mwiriwe. Ego. Muraho neza mudugudu. Muraho namwe. Dufite ikibazo. Mufite ikibazo? Muri mudugudu? Cyane. Uyu mudugudu wacu watewe n'ibirara. Icyo nicyo kibazo mufite? Cyane rwose. Ntugire ikibazo, ibyo ndaje mbikurikirane. Mudugudu urabikurikirana? Ndabikurikirana rwose. Ha, bayi nyine ubwo uri butubwire. Oya, ntugire ikibazo, ngenda ndabikora. Uzanabishyira wenda no mu nama y'inteko ariko erega nicyo mwantoreye. Kandi icyo kibazo ndaje ngikemura. Sawa, mwirirwe neza. Yego yego.